Celestin ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, aho risobanura ufitanye isano n'ijuru. Ba Celestin bakunze kurangwa no guhorana gahunda, bakagira umutima w'impuhwe, bakabasha gukemura ibibazo, bakaba ari abasore bagira amahoro kandi babanza gutekereza mbere yo kugira icyo bakora icyo ari cyo cyose, abatekereza yuko guhubuka ari ryo kosa rikomeye yakora mu buzima. Celestin ni umuhungu ukunda kugaragara neza mu bandi, akaba yanga ikintu cyose cyamusebya cyangwa se cyamucisha amazi mu bandi. Ni umuntu ugira gahunda kandi upanga ibintu bye mbere y'uko abikora. Ibyo ngibyo rero bikaba bituma iyo abigezeho abigeraho ari ibintu yabashije kurwanirira. Celestin usanga ari umuntu abantu bafatiraho urugero, gusa rimwe na rimwe akaba ari umuntu utangaje buri wese atapfa kumenya ibye. Ni umusore ukunda amafaranga cyane, ku buryo yakora amasaha y'umurengera ariko aba akunda cyangwa se ibyo akunda ndetse n'ibintu byose aha agaciro bikagenda neza, ntihagire ikintu na kimwe bamuburana. Ni umuntu ukunda gushyira ibitekerezo by'imbere, ariko kandi akagira impano yo kukwereka yuko nawe yakumvise, nyamara ntacyo wahindura ku bintu yapanze cyangwa se yatekereje kuba yakora. Celestin mu buzima busanzwe aba ari umuntu uzi icyo gukora, bityo rero akaba ari umuntu w'umujyanama mwiza imbere y'abandi. Iyo akiri umwana aba agomba kugirwa inama yo kwiyumanganya ngo atazakunda cyane ibintu, kuko ibi ngibi iyo atabyigishijwe akiri mutoya akunze kuba umunyamadeni iyo yamaze gukura. Mu bijyanye n'urukundo, Celestin aba ari umukunzi bwiza cyane, ariko kandi ushobora kugutungura. Impamvu yagutungura ni uko uyu munsi ushobora kubona agukunze cyane, nyamara ejo ukibaza ibyabaye. Gusa ariko muri rusange ni umusore ugira umutima mwiza cyane ku bintu byose yahaye agaciro, akaba yifuza yuko rero iyo mugiye mu rukundo nawe uri umukobwa mwiza cyane, ugira imico myiza cyane, utagira agasuzuguro. Celestin kandi mu rukundo aba yifuza yuko nawe wakunda ibyo akunda, ukemera ibyo yemera kandi ukanagerageza kubiha agaciro. Akunda abakobwa bagira umutima mwiza. Uramutse uri umunyamahane cyangwa se ugira ibibi imbere ya Celestin, ntacyo waba umaze. Imirimo itandukanye Celestin aba yakora harimo ijyanye n'ubujyanama bw'ibigo cyangwa se abantu, kuko azi kwitegereza cyane, ibijyanye n'itangazamakuru kuko azi kuganira n'abantu, hamwe no kuba yaba umuyobozi ukuriye abandi, kuko iyi ngiyi ari n'impano ye cyane.